Eh, uramwemeje se? Uso wishimiye kwirwa wicaye hanga. Eh? Ine se ndifime, ariko ngo nifimiye guhomba umugabo. Abuso ubuzongera kuza ngo guhomba umugabo, ariko hajya ngo yitwa nde? Abavandimwe babyi. Uso wishimiye kwirwa wicaye hanga. Eh? Ine se ndifime, ariko ngo nifimiye guhomba umugabo. Abuso ubuzongera kuza ngo guhomba umugabo, ariko hajya ngo yitwa nde? Yitwa James. James, ba James bose umva, nabafunga mutwe gusa. Uziko nimubana atazigera yemera ko unanye no kukazi. Ura ntaze. Uyu biterwa n'akazi akari korega. Akari ko iki ibyo ni ibiki muhamuko. Ariko usa abantu bakora mu kabare. Ukuntu bangana. Umva doroka. Wiyita ufata ibintu gubemeza akazi twaraga koze turakazi neza mu kabare na. Even nous ne pouvons pas nous conserver. Nous sommes en train de nous faire un peu de temps. Nous sommes en train de nous faire un peu de temps. Nous sommes en train de nous faire un peu de temps. Nous sommes en train de nous faire un peu de temps. Nous sommes en train de nous faire un peu de temps. Nous sommes en train de nous faire un peu de temps. Nous sommes en train de nous faire un peu de temps. Nous sommes en train de nous faire un peu de temps. Ariko nyine umuntu ushaka kubaka urugo ibaze nari ngiye kubaka nkaba muri uyu mwanda ubuzima bumeze nka hari umwanda ubuse ko birwa hari umbwira ngo amafuta yabuze kugita yamusabana kuki atayaguhereza nuko mba ntari mubwiye ibaze vraiment umuntu urinde ubwira ngo nkeneye iki azi neza ko ntakazi ufite he ivyo riri ukomeza ibintu bidakwiye gukomera oya ngiye rwose umva birangeza ahantu nta mpamvu ko bikubabaza ariko sibyo ngiye ifize niba nashaka gutandukana n'ubuzima buteye umujinya ubuzima budafite icyerekezo tudafite aho ugana none ntanyicwa ku muntu sha umva Jesu zishicuza uyu mutipe azakuburabuza kandi uzabibona oya nabyo kumburabuza ibyo ndabizi neza mutipe azakuburabuza ni ukuri ku Imana kandi ibyo ndi kukubwira ni kure azakuburabuza urumva kandi ibi ngibi ndi kukubwira ejo bundi uzaba uri muri rabibwira oya ngende sereze uri umuhungu wanjye ndamuzi sibyo James yambwiye James na mama sibyo bintu ngiye na nubu ntarabyumva ubyumve rero byahanze nyine niba ambwiye ngo wibikora si ngoma kubikora nyine ejo bundi yakugure flat cyangwa nibyo wizeye ibiki se yakugure flat urumva ibintu byose ari tayari oya sibyo niba ambwiye ako siko nabimbwiye ameze ehe ngo mfate government sibe ibintu byakabari none uraho uriya mutipe ntaterambira azakugezaho umutangiye kwanga akazi kuki se ataretse basi ngo ugiye kugerageza akakunanire kakunanire aba ubanze urebe doroka sinatu ko tubizi akazi ko mukabari karasuzuguritse pe n'umuntu byumvise nta kintu ariko uri muravuga gukye usabana akazi ko mukabari gatunze abona awo nyine ukuntu bangana ehe ndumva njya kazi kose ngaha gaciro kwa kazi kose naho nabambuye naho nabangiye akazi nari ndi muri akazi nkavemo ni nomba ngasubiye mu bundi none se ayo mafaranga azajya guhara oye bikirwa nise kwa tayabo kwa tayaguhaze ejo rero nakubwira ngo nta kintu nakimo ufite hano munsi nuko mba nta ya mwana ako se umuntu uzategereza kumwa nge umva nge niba nategereza ko uzamubwira ngo umusatsi wawe washaje yirirwa bona uwica hangaha nakaze ngende ngo yekeze ubw'abanyi nduru ugura haje ugira intambara ubigira intambara ubigeze ne isi yose ibimenye aya makuru urabura nayo abika kandi umuntu warakunani wanza akazi kubera umutipe umuntu warakunani bege seseme ziba kuka utaye umva ndatashye nubundi gusa sesemiranyishe baba we warutse umutipe ambujije akazi ha fiance ntampe turanambara amakuru ufite wowe ibyo urimo sinzi ibyo ariko shit do arabinyimye mwana gakire ewana arambye ati ntago nakongera kugukopa nzi ko muri muri inshuti nabizi ko ko mujya munasangira nzi ko nyine nzi ko rwose atabikwima wape mwana uzi ko nambwiye keretse mwisha yo murimo nayakora ubu ngubu maze kumugera mangaye eh ni menshi sina ni menshi mwana yaze muri 20 ararenga
yarengaho gato umwana. None se uwo musaza nagenda gutekereza abantu abantu bo mu cyaro ukuntu bakunda kurya. Nagenda bitekereza. Feri, ubundi niwe mukuru w'umuryango ugomba ibi ni ibyawe. Ibi ni ibyawe. Nanjye basi ankupa umuceri sibyo haje dufite ibishyimbo oya ibishyimbo birahari twari gupfa gukaranga tukarya umuceri we yawishimira kuraweze mu cyaro kurya umuceri rimwe na rimwe yari ku gaceri yari kwishima none ramutipe arabinyimye amakara nayo ndumva yarashize sure ni ibishyimbo cyonyine yarabwe umva iri amari ibi byose nuko iteka ryose wanga kunyumva wanga kunyumba mva ngubwire nge na afite n'igitekerezo susanze n'icyo yanga ndi kwitekerereza oya banza ubwire pasteur waguza amafaranga wambabari icyo jambo gitwa pasteur nuzongere kurivuga rwose mbabarira ndakwingiye oke mbwire ibyo byo arimo gutekereza wambabari ye tukabyiza umukuru uyu musaza buretse gusa buretse gusa kumugeza kuri uretse gato ukwiye kuri se waretse tugasohora nyine lucky nakugetire kandangize ubundi ibyo ukora ubikore narangije none hanyuma tukabwira umusaza twamubwiye ati rwose twari twaragize isoni zo kugira ngo twereke umwana agize ikibazo twebwe turamuhisha rwose turanagusaba imbabazi ko twakubeshya mu by'ukuri umva umbwire yahita nabona ko turi abantu babizera ko twatumubwije ukuri ariko none se ibazibwe nabyivumburira ubwe ku giti cye kabyivumburira iriko waretse ukuri urubizi ko guca mu iziko ribushye waretse tukavugisha ukuri ibi byose by'uko batari kudukubwira byose ibi byose se mugenze ni ibiku ubisiriye mana ngo utugire ute tumubwize ukuri cyo shuzi ko nakumera nabi umva se sinca ku Rwanda nagukubita icyo ni igitezo cy'abagabo cyane cy'ubwa nyamugenda ugenda umushakira ibyarya nutabibona genda ahita amubwiza ukuri urimo uranyumva bishake se nyine bishake ibi byose singaruka izi ni ingaruka zose ngo tujye ute tumubwize ukuri mbabara tumubwize umva nkubwire itonde mana umubwije ubwisubiye mu rurimi rwawe nahita ndukata direct warukata noneho ukamubwira ko byagenze gute oya warukata niko ukamubwira ko byagenze gute ndahira ko utahita ujya muri gereza wa murezi kurasenye ndakwiyamye ubwanwa nawupfura uzi ko satani yarangije kwigarurira umutima wawe buri gihe ngiye mbanzana ibitekerezo by'abanyabwenge igiki wa mbuzi igitutsi nagutuka ziba uceceke ibyara kinikese yacu ni yanjye nawe oya njye ntabwo mbirimo mbabarira unyumve nono neza ntabwo ngiye ibi bintu nyibisha igihe cyose udashaka urashaka kujya urashaka kumfata icyemezo sunzi kumukupita ingumi nawe ujye hari ibintu byinshi ugikina hari igihe tuba abakristo mukagira ngo nono ngo ngo ubumuke umva reka nkubwize ukuri wibeshye ukankubita ingumi wibeshye umva ndakwiyamye za bitekerezo ubuzima byubaka uyu muryango ibi birubaka ngo tumubwize ukuri ibi bintu byo kubeshya izantu bimaze kubeshya ndagiye gusenga bwanjye nkagira isoni mu buzima urute ngiye kunshimisha uburambabaje urambabaje ntabwo ndi kubabaza wowe ndimo ndababaza satani urambabaje wowe se wowe ubundi abakristo twe turwana n'abantu nkamwe ku muntu w'umubiri ni amadayimoni imyuka ya satani safi tuta niko yatinze kubyuka esha mva afite ibitotsi bimwe bibi cyane ntabwo nabyutsa pe yatinze gute se bishyize amasaha atarabyuka jedani yirirwa akina mu gitondo kugeza nimugoroba yirirwa akina yarushye ngaho kureba ayo mateleviziyo iki nanjye namuhaye agahinge ibintu byose nabishimije nta rusaku ndatanga cyane
Je suis un peu plus grand. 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 Je Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Abavandimwe babiri.